Wifashe ku itama gake. Mahoro neza. Mahoro y'Imana. Meze neza. Wifashe ku Meze itama. neza, ariko umva, iryinyo rimereye nabi, rimereye nabi ku rwego Oya, byihorera je ntiworaba. Wiki? Je ntiworaba. Umva, amenyo barayamaze, ariko ejo bundi bampaye rendez-vous, itariki ishwi ntaryo nibuka. Oya, ibyo bya rendez-vous byihorera. Hano mu mudugudu w'ibyatubabaje hari umuntu usigaye ukura amenyo, nanjye niyo ngiyo. Kuki? Hey, hano mu mudugudu w'ibyatubabaje hari umuntu usigaye ahari avura amenyo kandi ngo akora hari kaka. Niho ugiye? Niyo ngiye. Hagiye umunsi ni ku itariki Umunsi zingahe? w'itariki 15. Jesus is Lord. Umva, tworoherane, tworoherane. Ko muri gushwana mwe mufite ikihe kibazo? Biriho neza muga. Biriwe neza. Muga, rero hano bandangiye ahantu ngo hari ivuriro ryitwa Gakondo ngo bavura amenyo, waba ari ahangaha cyangwa? Ni ahangaha. Umuntu wakurangiye rwose yakurangiye neza. Umuntu uje ahangaha mukoraho rikaka rwose. Eee, ni ahangaha. Ni ahangaha, ngewe umuntu mvuye rwose mukoraho rikaka, ntabwo. Shanga mfite iryinyo rimereye nabi. Tambuka wicaye hari agake, ndaje mufashe. Mwiriwe neza. Photo. Waje nawe kwikuza amenyo? Oya muga, nakize. Oya, ndabibona ko urwaye, afite ikibazo. Oya muga, ntacyo cyane. Oya, ndagukura, ndagukura. Agiye afite ikibazo kabisa mo, ndabibona. Je nikimenyimenyi. None urangaho urimo kumara iki? Kuko ari igihe umukobwa. Some of you are just evil. Muga, Some of you are yishinze worse y'umukobwa than irayamazemo. Urakura iki? Yoruba will say None sinasite, mukobwa wanjye, umeze ute? Ariko mwoka byara ibi ngibi nabyo, ibintu by'abagore banse amafaranga, banse amafaranga, mpora mpaha nkahaha ntamenya n'aho ibirondo bishya. Ubu nanjye ngiye kujya negera buno butaka bwicumbire. Wiki? None se umuganga wagukuye simperuka waramubwiye ngo gukura amenyo neza? Yazanye ibintu bimeze amanyundo. Ngo amanyundo se n'amapensi bikura amenyo? Ibyo yadushyiraga mu menyo, none ndi kubabara cyane. Ntabwo ibyo bintu byashoboka. Amanyundo n'amapensi ntabwo bikura amenyo. Mama, na bya bijumba biganiye nuko ibyananiye biri gufata mu menyo. None se ubu wabasha kubyinjira? Kiraga byonyine uzaniye nk'agasosi pe, nibwo namera neza. Kazoke ngende ndebe ko papa wawe yampa agasosi gake nkuzanire. N'isoni baba nafasha, kandi mbere y'ibyo byose Akagenda nisabira umugabo agasosi nihere umwana wanjye urwaye. N'isoni baba nafasha, kandi mbere y'ibyo byose Chéri, wampaye ku gasosi? Si ibirungo, si ibirungo, no. Wampaye ku gasosi se nkajya guhereza umwana urwaye? Va imbere vuba. Ese uko dufite umwana urwaye aryamye mu buriri? Va imbere vana kugira ibyatungana. Usa gakeya. Toka wa, va imbere. No. Sigeze njyewe, urabona ubundi nabi. Fata ukiga vuba vuba, ariko fata hano ukiga vuba vuba. Ushaka ngo ushaka iki? Ahaha, ibiryo ntashaka. Soka. Arimo. Aja kundeba, ushaka kundeba nabi, wagira ngo uba wanabihaje amafaranga akaryavuna ni wowe avuna. Nerire. Jesus is Lord. Kira, kira. Ntunturere umwana wanjye, akira, fata ku bugari nawe ukozemo, ariko uramuka ubibwiye nyoko urambona. Akira. Kagira umuntu ibiki? Ubugari buramuneza. Ngo? Ariko mwana we, ibintu utanze urimo urabwira mama wawe ni ibiki ubundi? Ntacyo papa, ntacyo. Ntacyo, ntacyo papa, ntacyo kuberekere, ntacyo. Ko yabaye? Nase papa, urumva nakurabura? Uretse kubanza kurya kw'ibyo biryo, wabisobanura. Ese ubundi wabaye? Njye ninjiye mu nzu urimo urabwira mama wawe. Nta kintu yavugaga. Urimo uramubwira ngo ibintu, ngo mama, ngo ibintu ngo byabaye kuri papa ngo mu gikoni. Aya papa, urambeshya nanjye. Uramubeshya. Wajya uvugisha ukuri njye ntabwo uvuze ngo ibintu byabaye, vuga ibintu warimo urabwira mama wawe vuba. Nari ndi kumubwira wa mwana twari turi gukina umupira. Urimo uramubwira ngo papa ngo mu gikoni ngo yariye ngo ubugari ngo buramuniga, ngo mukubita ingumi ngo Ese ubundi yitora. niba bwakunize? Wibeshya, nta kintu yavuze, yambwiraga iby'abana baharaye. Jewe nabyumvishije, nabyumviye, banza ubwe. Yemwe abaha! Yego. Kwa Steve muraho? Muraho neza mujyana. Muraho neza. Muraho. Kwa Steve mumeze neza? Turakomeye. Yego. Ni karibu mu karibu mwicare. Mujyana. Karame, karame, karame Steve. Muraho, muraho. Muraho Steve. Yego, makuru. Ayo, nuko wadusuye uyu munsi ni amahoro ra? Ahubwo nawe kuba musanze hano uyu munsi ni agatangaza. Nanjye niriwe mu kazi ko mu rugo, ariko ni nk'amahirwe kuba uhasanze ntagiye no kwigurira n'agacupa. Akazi tugira uwo kazi. Akazi ko akazi. Nanjye reka mbe nicaye hano. Turiya kwa Steve mujyana 19. Byagenze bite se? Umwana urwaye, umwana wanjye ararembye cyane mujyana. Ntabwo twabimenye, ntabwo twabimenye rero. Uno mubona nari kwihuta Steve, ndi kwihuta ngo hari imvugo zabonetse n'ahangaha, ngo hari umuvuzi ngo wa gakondo ngo wateye inaha mu bihugu byatubabaje. Uwo muvuzi avura amenyo, avura za diyabete, ngo n'abantu barwaye za kanseri, ngo ni ngombwa ihumura, ariko abeshya abantu ngo avura abantu amenyo kandi ntabwo leta yemera. Uwo muntu mwaramuzi? Ko madamu, uwo muntu wari usanzwe umuzira? Ubwo se atari mwe wadukuriye umwana wawe ufite ibintu by'ibipensi ngo bimeze ukuntu, ngo n'amapiki ngo Erega natwe umwana wacu urembye niko ameze. Na yanjye mujye kunyereka. Amenyo yose bayamuze mu Mujye kanwa, ntiwareba. Mujye kunyereka uwo Mujyana. mwana. Ugende nkwereka undebere umwana wanjye. Wa mugabo we, nawe ntabwo wari ubizi? Ntabwo nari bizi rwose ibyo bintu, nanjye ni ubwa mbere Ese mbyumvise. ubundi wowe wikoza mu rugo ryawe? Mujyana, dore umwana wanjye, dore n'uyu, undebere ukuntu ameze. Mana yanjye, reka. Enda reba, reba. Ndebe, kurusha ndebe, yewe yewe ma yewe mukobwa, umva sha, ni mujyanama ngo byagenze bite? Bande bakoresha ibiki? Bakoresha ibiki? Izina rya Yesu. Mujyana, urabyumva? Tugende tujye kubibwira abashinzwe umutekano, bamufashe. Nta muntu wakwihanganira mu mudugudu. Itangazo: abaturage batuye mu mudugudu w'ibyatubabaje, hari inama saa 8, bitabire. Utinda ni amande y'5,000. Itangazo, itangazo: abaturage batuye mu mudugudu w'ibyatubabaje, bitabire inama saa 8. Ukerererwa ni amande y'5,000. Abaturage mutuye umudugudu byatubabaje, nishimiye kongera gukorana inama namwe, kuko duheruka gukora inama ku itariki 38 z'ukwa 13. Ibyo twizeho byari byiza, byari n'ingenzi, kuko twize kuri cya kibazo cya wa muntu wari warwanye n'umugore we, twongera kwiga ku kijyanye n'umutekano. Ndumva twarabonye igisubizo kizima, twabifatiye n'umwanzuro. Uno munsi rero ikindi tugiye kwigaho, tugiye kugaruka ku isuku, twongere twige ne ku kibazo gisigaye ngo kiri muri uyu mudugudu cy'abantu, nimba ari abantu, nimba ari benshi, ariko bigaragare ko batarabera umuntu uvura magendu. Magendu mwamubizi se? Icyo kibazo nicyo turi buze kwigaho mu kanya, tugisesengure neza. Reka tubanze twakire umunyabuzima wacu agire icyo atuvugaho, kugira ngo tuze kukirambura neza. Muraha abaturage bo mu mudugudu w'ibyatubabaje, turabashimira rwose. Mbanje kubashimira, ndabona mwitabiriye inama mu mudugudu w'ibyatubabaje, mwayitabiriye pe, mubanze mwikomera amashyi. Ariko nubwo mbashimiye, ariko hano harimo ikibazo gikomeye cyaduteje ibibazo mu buyobozi no mu nzego z'ubuzima nka minisante. Aha hantu ngo hateye umuntu ngo bita ngo Ntama, niko tubyumva mu majwi, umuntu ngo uvura bya magendu bitemewe na minisante, bitemewe n'igihugu, bitemewe na gahunda za leta. Hanyuma mwa baturage mwe, kubera iki mwebwe mwemera ko umuntu namwe mureba ahantu akorera? Sinzi ngo akorera ahantu hatari heza, ntabwo mbizi. Mwebwe murabizi, mwebwe muri mu mudugudu w'ibyatubabaje murabizi neza ahantu akorera, nimba hari ahantu urahazi, byaba byiza mwaza kuherekana, kubera ko ahantu ko nasuye z'ahantu yakuye abana amenyo, abana amenyo yayamazemo, ngakuza ibintu ngo byango ngo by'inyundo ngo amasupana. None rero reka nsubize ijambo mu mudugudu, tubwire neza ko icyo kibazo abaze abantu biwe, nimba abo bantu bahari, nimba ariko barahari, kuko bikunze gusura umwana bakuye amenyo bayamaze mu mudugudu. Murakoze. Murakoze. Nigeze kumva umuntu avuga ngo uwo muntu yaba amuzi, ariko icyumvikana cyo bajya bavuga mu kinyarwanda ngo ibihe byagaragaye neza barikisha isuka. Ni byiza nimba uwo muntu hari uwaba ahazi, twaza kunyarukirayo tukareba, ariko uko mbizi ndumva cyaba icyo kibazo cyaba kitagikomeye cyane, kuko twamaze kugeza ku nzego z'umutekano zo hejuru barabikurikirana, ariko natwe n'iyi nama igomba kubifatira umwanzuro. Nimba hari umuntu waba ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo cyangwa inyunganizi, namuha umwanya akagira nawe icyo atubwira kugira ngo tubone gukomeza. Hari umuntu wamanitse mbere yawe hariya. Yego, murakoze. Umudugudu wacu ibyatubabaje rero, kuko nimba uwo muntu abaye ahari. Byaba byiza uwo muntu abaye n'abahagurutse akaza imbere ahangaha tukamureba, ibyo ngibyo akorera abandi nawe akabikorerwa. Birababaje cyane kumva umuntu ngo bamukuje inyundo, bamukuje amasupana nk'aho ari imodoka. Umuntu mwamutuzanira imbere ahangaha tukamureba. Murakoze bayobozi. Uriya mugabo ibintu avuze ndumva ari byo. Uwo muntu abaye ari ahangaha nawe yakabikorewe, si byo byiza? Reka twumve n'uyu, twumve uko bimeze. Ubuyobozi, murakoze cyane. Jewe ibintu nabonye ni agahomamunwa, ariko muyobozi, wabonye umuntu agurisha amapesi, yabonye ipesi nifungura imodoka imwe yaburu ya 16, ngo najye kudukuza amenyo, azana n'ikibazo, azana noneho n'umusumari wo kujomba mu kanwa. Naratinye ndiyiruka, ndavuga ati ibi bintu ntabwo bibaho. Muyobozi, mumukorere ko ni ukuri. Murakoze. Umva, nanamubonye, murabona ko mumugeze. Yesu we! Mama, mama, nigire yajyanywe. Kiri he? Kiri niwe, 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 nakubonye.